Icyambere nshima Imana nuko banyakiriye barangiza bakanyishyurira umuryango wanjye. Nukuri ndabashimiye muri ababyeyi beza. Ikindi cya kabiri nshima Imana nukuri nari mfite inda binkomereye, nubwo inda zose nukuri nagiye nzitwara zirangora cyane. Ntanda nabyaye nukuri nezerewe zose nukuri nari mbese. Ndashima Imana ko yabanye nanjye, ndashima Imana ko yigaragaje nk'Imana, ndashima Imana ko yabikoze nkarubona, nkabona umupolisi agize gutya. Ubwo rero mumera Imana. Jehovanis Family TV narayibonye nge ndishima, nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege. Ndavuga ko woroheje urugendo. Tubanze twakirana imbere ko twakira abana baturirimbira muri uyu mwanya. Numva twabanza tukakirana kugira ngo umuntu wese aze kuba muri uyu mwanya anejejwe no kubamo. Murakaza neza bene data, Imana ibaha umugisha hamwe natwe. Turabishimiye kandi turabakunda cyane rwose. Amen. Suzanye n'umuntu muri kumwe mbwira ngo wagize neza kuza mu nzu y'Imana. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Twihute.
adafite umumaro. Abantu muri iyi si ntibashaka gukorera Imana, ahubwo baradamaraye, bari mu bidafite umumaro. Mwese nimuze tuyikorere, kuko ifitini izaduhembera. Mwese nimuze tuyikorere, kuko ifitini izaduhembera. Mwese nimuze tuyikorere, kuko ifitini izaduhembera. Nyamara iyi si yacu irashira, ishirana no kwifuza kwayo. Nyamara iyi si yacu irashira, ishirana no kwifuza kwayo. Izaduhembera, natwe winyegere, izaduhanagura amarira twarize, uyikorere izaduhemba. Uyikorere izaduhembera, uyikorere tuyikorere izaduhemba, tuyikorere izaduhemba. Mufasha bari abantu bakaze, bari abantu barakomeye, bashaje bavuga ngo muyikorere Imana izabahemba, kandi niko biri, niko n'ijambo rivuga. Imana ibaho umugisha. Mutunge ibiganza cyane abana, mwakire ku mugisha w'Imana. Yesu agomeza abakuze, abageze kure mu izina rya Kristo Yesu, amen. Tugiye gukora umurimo mwiza wo gutanga ituro ryo gushima Imana buryo Yesu yabanye natwe muri iki cyumweru. Imana yagumanye natwe, dufite amashimwe y'ibintu birenga 3-4 Imana yabarakoze ku buzima bwacu. Umuntu wese atekereze ku neza y'Imana, atekereze ku mbaraga ziyakoze, ku mbaraga ze yitambitse mu mugambi wa Satani ukavamo karengerwa. Umuntu wese abiha agaciro, aramburira Imana amaboko. Tugire gutanga ikimenyetso cyo kubwira Yesu ngo turagushimiye. Uri mwiza Mana, uri data wa twese mwiza, uri shingiro ry'ubuzima. Twibutse dutekereza ku mirimo myinshi Imana yakoze, tubikusanyirije mwe gutura ituro ryishimwe, tuvuga ngo warahabaye twegeranyiza kubaho, warahabaye urinda ubugingo bw'abagabo, urinda ubugingo bw'ababyeyi, urinda ubugingo bw'abakobwa n'abasore. Dukusanyirije hamwe turavuze ngo shimwa gutwitunga, shimwa gutugaburira, shimwa ku mugambi mwiza wagize kuri twebwe, shimwa kunyuranya amaboko y'ibiteye ubwoba, shimwa gutwimana, shimwa guturokora, shimwa kudutunga, shimwa ku mwuka duhumeka. Hele drame, shimwa Mana, shimwa Yesu. Tubihaye agaciro, dutekereje ku mirimo wakoze, turavuze ngo nuhabwe icyubahiro, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.
hari abantu basabye gushima harimo Valence. Amen. Haleluya. Amen. Mwamfashe tugahereza Imana icyubahiro. Mumufashe icyubahiro ni icy'umwami Yesu. Icyambere nabwigibeshya hoya icyakabiri gira imbabazi icyagatatu ijambo yivugira ubwayo irikurikira n'imyaka ibihumbi Imana uri Imana yo kwizerwa uri uzahoraho uri Imana we uri Imana yo kwizerwa uri uzahoraho. Nitwa Imana Ndashima Valence nk'uko wabivuze. Magaze hano nshima Imana, ndi umusore ushima Imana kubwo imirimo n'ibitangaza igenda inkorera, indindaho ngenda mu muhanda ikabana nanjye ikamfasha. Ishimwe n'iry'Imana. Kuri tariki 18 z'uku kwezi hari ku wa gatatu nari nagiye ku kizamini cyo gutwara ikinyabiziga. Ngo nari nagiye gushaka uruhushya rwa kabiri ko nari mfite urwa mbere ngiye gushaka urwa kabiri. Ndashima Imana ko yabanye nanjye, ndashima Imana ko yigaragaje nk'Imana, ndashima Imana ko yabikoze nkarubona, nkabona umupolisi agize gutya. Ubwo rero mumera Imana icyubahiro. ayo mashi tuyaha Imana. Imana yarahabaye kandi yarakoze cyane. Mumwikirize yazanye n'abana bose. Ngo amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe Birenge. iyo natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Mumwikirize. Haleluya. Amen. Ongere haleluya. Amen. Oh haleluya. Yo haleluya. Nukuri ndumva nishimye cyane. Ni kenshi nashatse kwakirwa biranga, ariko ngeze aha ngaha nukuri baranyakira. Imana ibahe umugisha. Icyambere nshima Imana nuko banyakiriye barangiza bakanyishyurira umuryango wanjye. Nukuri ndabashimiye, muri ababyeyi beza. Ikindi cya kabiri nshima Imana nukuri nari mfite inda binkomereye, nubwo inda zose nukuri nagiye nzitwara zirangora cyane. Nta nda nabyaye nukuri nezerewe zose nukuri nari mbese Satani ishaka kunsaba ngo mve mu mubiri, ariko Imana yarahabaye ukabyara. Nishimwe. Umwana wa mbere namubyaye Bingoye yitwa Isimbi Melissa, uwa kabiri yitwa Tuyisenge Elisa, uwa gatatu yitwa Nshimiyimana Samuel, uwa kane yitwa uwa kane kubyara benshi niko bigenda. Uwa kane yitwa Rwizineza Kadete Raisa. Papa wabo akitwa Kari ku mutima Jean Claude, nawe turi kumusengera Imana izamuzana. Mama wabo yitwa Nyiramutarambirwa Jacqueline. Nukuri ndabashimye cyane ko mwemeye kwakira Jacqueline n'umuryango we, nawe nizeye ko muzawakira mu izina rya Yesu. Umwana wanjye rero
naramubyaye nguyu. Uyu mubyeyi yamfashije gusenga. Imana imuha umugisha cyane mama Chance. Imana imuha umugisha kandi namwe baha umugisha. Nukuri twarasenze ntago twaruhiye ubusa. Babyeyi mutwite nukuri musenge mwizeye Imana izabikora ntago igibesha. Ariko Satani yararakaye. Yararakaye ngo nicwe n'inzara mfe. Handi kwiseta nari ngiye kugwa sinahaguye. Ngewe narapfuye mfuye. Imana irangije ingaruye irambwira ngo uzagenda urusimbuka, uzagenda ubabarirwa, bazajya bagucukurira imva. Imana nayizizwe. Haleluya. Mumbabarire ndi gutinda ariko mureke mvuge. Ariko hari igihe nzavuga mfite amashimwe. Hari igihe nzavuga. Nukuri nabonye aho kuvugira nzavuga ntanga ubuhamya. Nzavuga mfite ubuhamya burebure cyane. Ngewe Jacqueline Aniseti, Imana iguha umugisha na madamu wawe mwarandeze muraho neza. Imana ibaha umugisha. Ndishimye. Hari aka kantu karanshimishije cyane. Murakoze. Ibindi Imana iduhana umugisha. Amen. Aratubwira ngo tujye duca bugufi tuzamuke. 1 2 tuzamuke dukusanya icyubahiro uburyo yabanye nawe. 3 icyubahiro ni icy'Imana. Dusubire hasi gatoya. Mana warakoze. Tuzamuke yemwe. Mana warakoze. Tumanuke gatoya. Mana turasenze. Turagushimiye. Icyubahiro ni icyo wadukunze. Amashyi kwa Mana. Amashyi kwa Mana. Amashyi kwa Data wa twese mwiza. Imana ihimbazwe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Warahabaye Mana, warahabaye cyane.